Okay, hi guys, abakashima yambi, abakashima yambi, harahiye. Mugiye kutubona tuzamuka imisozi ahantu muri butubone, ntabwo ari muri ya misozi ya Lebanoni ya yindi y'isezerano. Imisozi y'iki? Lebanoni. Oya, ni imisozi. Ni imisozi ya Lebanoni ya yindi bajya bavuga ngo ni isezerano. Oya. Ahubwo tuzamutse mu misozi y'ingagi. Mumeze mute, twari tubakumbuye again, ariko noneho Agashema yambia. Tugiye kurya show. Abo mu Kandi majyaruguru tugiye kurya yambi, abanyaruhondo. Hajya wabona yavuze Yambi. Ngo akantu tuze kugashiramo, ni ukuri kaba mwana yaransekeje. Abagashema yambi. Hajya n'ikindi yavuze ngo abaturanyi bacu hano hepfo yambi. Hano hirya. Abagashema yambi, twabasoje mu ntara zose yambi. Hari abantu nkunda kuri YouTube bita ngo ni Kibubu TV Show, ni famille nkunda cyane. Mana yanjye, yuuu, ibisekeje pe. Turabasuhuje cyane mwese, tubaye Yeah, it's me, ikaze, it's tubahaye Kibubu. ikaze. Yeah, it's a Tugiye. face. Tugiye hehe? Tugiye aho bita Ruhondo Beach Resort. Ubu tuvugana turi Nyabugogo, turinze bamwe bantu bamwe turinze abantu tugiye kumanukana. Turinze aba bodyguard, bamwe bagenda imbere, abandi batugenda inyuma, ngende hagati nk'umwana ugiye kuvuka. Nana. Ndavukira ahantu hazima cyane, mu maboko mazima sha. Uriyumva ute se? Happy birthday to me, joyeux Yeah, anniversaire, Gashema. Happy birthday to you. Umwana wavutse bamuhikira? Akaji. Ubu se umwana uvuka abasha kunywa? Umwana mutoya ariranguza, mvutse mu bukene usubura. Oya, arata uvutse mu bukene ntabwo waje unywa. Dore ibintu byose birimo aha yabimaze, cyakoze dore hasigayemo amazi. Amazi. Hasigayemo Aha nta amazi. mwana baha amazi, byorera ibyo ngibyo. Amazi ni meza. Abagashema Yego. yambi, abagashema yambi. Ariko umuntu utari bunyifuriza isabukuru nziza muri comment hano, nyagasani, araba ari umutindi. Abashaka ko Araba ari tubaha umugome. Bamubwire shu, abashaka ko tubahereza anniversary yose gitangira kugeza ku kanyuma, bajyemo bavuga ati turashaka gukora live turi kumwe namwe. Rero nubwo anniversaire yanjye izaba ku cyumweru, maze kureceivinga amagift ane y'abantu tutajyanye Ruhondo, maze rwose gucakira enye. Ariko hari umuntu wari wansabye, kambanze murebe. Bari basabye? Wari wansabye. Ndaza kuri Instagram, kuri iyi ngiyi ntabwo ari. Hari uwitwa Alice yari yambwiye bashaka ati ariko mwadutumye ahantu iyo anniversaire izabera. Ruhondo Beach Resort. Ubishobora atugereho. Tuzamutse turi abantu 26, ejo twiteguye abandi, ubwo abandi naba ni ukugenda uyu munsi ku wa gatanu, tukazagaruka ku wa kabiri. Ababishobora mudukurikire, ababishobora mudukurikire. Abashobora kuza ejo muze ejo, abashobora kuza ku cyumweru muze. Okay, baryoshye sha, byose ni kimwe. Tubahaye rinye. Nta heza hisi. Ababonye nibanjijisha batari bumva hano ngo bangeze Ruhondo, baza kumbwiza ukuri. Ngo nusuhuza abakunzi ba Kibugu, inshuti yacu. Hano rero turi kumwe n'ugiye kuba umudiyasipora. Yesu Kirisitu umwamisha, wajya ugira ibanga. Sorry. Umwana wavutse rero ntabwo bamurenganya. Abagashema yambi. Bigenda, Aho umwana niko bigenda. wavutse ukiga kuvuga arajajwa, buri kantu kose abonye akakavuga ya. Ariko mutwitege guys, tubavu. Ese umwana ko n'ubundi impinja bakunda kuzisomagura, ukaba utansoma? Ese ikibazo ndagusoma gute ko tutegeranye? Mwah. Nkubise ya bizu ya Yuda, murabona arabobereye Oya, ku munwa. iterambere Ariko nge wanze kumusoma. Njye wanze kubobera. Ukiyakira. Ngaho da, nkumva ngo Akira, akira, wagira ngo ushaka. arampa nka burusheti. Abakibugu mwah. Wayibonye? Nta kibazo binose. Ndakura. Mbese n'ubundi uratinya. Siyanse ajya bizu ari hehe? Atinya bizu yo mu bantu. Aracyari umwana erega. Umwana Si yavutse se? Umwana aratinya. Yambi, Bagashema yaki. Yambi. Yego mwami Yesu, umwana kwa nganze. Tugiye kubereka urugendo paka tugeze aho tugiye. Sibyo? Birashoboka ko dushobora kubibereka cyangwa tubibereka. Turabibereka. Kubera ko Turabibereka cyane. Turabibereka byose ni kimwe. Paka tugeze aho tugiye. Nagira ngo dukore akantu gatoya bundi tuzayibereka ibindi neza ejo. Babane natwe nyine, se badukunda se. Paka tugeze aho tugiye. Okay, murahishiwe nabo. Murahishiwe. Ngaho rero Fisi na Kibubu mu ndirimbire. Ngaho. Ni pre birthday ubwo turabivuga gute? Pre birthday to me. Pre birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yeah, happy birthday to you. Amazi kandi humura birahari, humura ibintu birahari, natwe tubyumva inyota yari yatwishe, ibintu byose birimo twabimaze. Naho uyu munsi twagize urugendo rwiza. Twabacaga tubasuhuza. Ngaho ugira icyo uvuga kumva ko ugiye kugira anniversaire yawe, ugize anniversaire imyaka ingahe? Cyane ibanga. Nzi nayivuga. Tubwire nyine ku cyumweru zahoze anniversaire. Ku cyumweru nzaba nujuje imyaka 34. Nashaje. 34. N'umwana w'imyaka 7. Aka ni ibyo nyamara. 7 mwize umwana gakora. Imyaka 6. Umwana w'imyaka 6 maze imyaka 7 mu rushako. Ntaramurya urwara. Ntaramwirukana. Nicyo cyamuteye umurengwa azana itama. Umugore ngo utamugeretseho uwundi ararengwa. Ngaho da, ubu kujyana no kugomba kunendeka. Ni tayi. Naza kumukubita kuri taye mwongereho undi. None cyiza kibi nuko bamuza none nkaganguza burundu. Nkamwirukana. Ukamwirukana? Yes. Iyi modoka baze kuyihanganira iri kuvugira kure. Turi Nyabugogo. Oya turi Nyabugogo bisa. Ni Nyabugogo. Barabizi turi mu rugendo. Ahubwo iyi ngiyi niyo karitsiye. Tuza kugera hano. Ahubwo iyi Nyabugogo niyo karitsiye komerisiyare. Naho umujyi harawubekeye. Ariko rero usibye inuze. Si icyo gikamyo naho ubundi twari tumeze bon. Si twavugira hejuru ndagiye. Ariko reba. Murabona rero twariyogoshe. Ese wa mugari mumbwire birangereye cyane. Oya njyewe cyakoze ukuntu neye. Iyo nimba abantu bameze nkanjye nabo ngiye baze bambwire. Iyo umugabo wanjye ambwiye ngo ni bo azaza abandi kujya numva ntacyo bibwiye. You look wow. Thank you. Yes. Cyakoze impamvu niyogoshesheje murumva tugiye kumara iminsi iyo 3 4. Turaje muratubona abantu bo mu majyaruguru. Muri saro naki kandi ngomba koga, ngomba kujya muri sauna, ngomba kujya muri massage, ngomba kujya ahantu hose. Urumva rero kujyamo n'umusatsi. Uyu mugore mugenzi wanjye. Mugore mugenzi wawe. Bose ubwo wowe uzi kumasa ugiye ukangwaza imitsi. Nahita nanayivura. Uyivura ute? Umuntu ugomba gukora massage ni umuntu warabyigiye. Akamaro ukuntu usa neza nanjye ngiye kumanisha nanjye ndakabye biri kugaragara ko nise make up cyane. Reka mbabwire rero izi make up rero nimuze kugira ngo nagiye muri shoti. Mutavuga ati uyu mugore ni umuturage agiye ku mazi bisize make up. Ubaye uko bishaka. Ntabwo biba. Nijoro ukumva numva ufite intuza. Nijoro shu. Nijoro noneho ku mazi. Tuvuye muri shooting guys. Reka nkomereza ko twaza mwakwirwa hepfo twaza twambaye. Aha, nitugera ku Cyanika turacyanika n'icyuma tukibereke. Dukomeze tugere ku Kirenge. Aha, tugende tugere aho bita Ruhondo. Muhondobere muryame. Ngwino. Volume niyo cyangwa tugabanya, ariko mana we mameze n'ibintu bavuze abantu bose muri comment nibyo bari guteraho commentaire. Alo. Abantu baracyaza. Jya hirya y'iyi sitasiyo urahita umbona. Ariko reka mbabwire guys, ndumva nishimye. Ndumva nishimye nitaye ngo wajyana anniversaire yanjye, ariko nakubonye igira imbere nakubonye. Ariko nyine washyushye da. Dore uyu mwana uri hano abafitiye byinshi kuwa gatandatu nijoro bafite izihe nkuru. Aya, hari umwana uvuga ati nzarira, mbafitiye byinshi nzarira kugeza banyweye byana mu kanwa mu ntuza. Ku munsi wa anniversaire yawe banyweye ivata mu kanwa uzarira. Yes, umwana agomba kuvuka ndira. Kugeza banyweye kanwa mu ntuza. Bagashima. Bagashima. Sinjongumenyera. Ariko harahiye ngenda bibona haratokombeye. Burya rero n'uba ufite umwanya. Ntabwo nari nzi ko ngira inshuti zishyuha. Tekereza abantu hafi 30 bikoze ngo bagiye kurara iminsi 6 mu gasozi. Aho da. Sohoka tubanze twirangiriza ibyacu. Bamwe mureke nta kibazo. Oya. Nawaze muri Kibubu TV. Oya, urumva ari mu kandi kazi ndumva yakamejeje. Urumva? So guys, bamwe bataye akazi. Cyakora show na show abo bazirukana kuwa mbere ngewe sinjye wabashutse. Murabe kubaho sinobugira hejuru. So reka twigendere nta kundi twacaga. Turinde rero ajya ngo tubabwire ukuntu bigiye kugenda. Ibindi rero turabibamenyesha. Abagashema yambi. See you guys. Turacyari kumwe mukore subscribe, like and share. Mugumaho nimugende. Ambanze nyobora abantu hano bakamejeje tugiye kujyana. Bamwe bageze za Nyirangarama, abandi bagiye kugera Nyirangarama, abandi turacyahagaze, abandi bari inyuma. Yeah man. Ibibazo. So Imana iturindane. Ciao ciao. Ibindi nabyo turagenda tubereka.